gospe punda na Dio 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 mane nyagasa Dio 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 abaiki Dio bigenze bite Dio mane Dio abaiki Dio akamukutsaye Dio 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 kayite bigenze bite yarago ne yumbisha umuntu agutenda ko nari mu matare sanawe ni fiki ahubwo mukanze ko kwaremeye umutaro mutinda ari we bitindaho cyane na bintu bikaze sibyo yaguhaye umutaro ni umuntu nk'abandi sibyo ni umuntu nk'abandi yego umugabo nk'abandi ndi kubyumva neza namaze iki kindi bizo gatoya ariko mbifite muri gahunda zanjye rero reka umva umbwire ndashaka kumbonana na Pete mubwire ko yahunga iranyamaswa umva rero kuko nge uzinama nge kugira Pete no ku divorce se tibi we bifite muri gahunda zanjye rero reka umva umbwire ndashaka kumbonana na Pete mubwire ko yahunga iranyamaswa umva rero kuko nge uzinama nge kugira Pete no ku divorce divorce ya kuko just na divorce Yende kumva cyacyo gisubizo kiza. Kuko inkuru mwiye ntiyo bwoba cyane. Umva rero, ibaze kumva ngo umvireko bari abantu bazicaga. Bikorerera amazi atararenga inkindi. Reka ningira amahirwe kuko umwanya nzaza. Ibi bintu ndikubona nta garanti bifite. Umwe muri bo ntajya asigaje ku isi bakiri kumwe. Babaye bakiri kumwe. Tuni wese ntabwo ntabwo atakaga se. Ase toni urabone bibaraga bafite. Ubwo najya numvaga nyine yo kwikana avuga ngo ndakwica ati ndakwica. Nyine nkumva kahita ni imagine kwa kundi umuntu cyangwa se kwa kundi ubona filme umuntu yafashe undi gutya mu ijo serimo kumunigana warimo nyine kwigira nk'umuntu nyine wamuniza avuga ati ndakwica ndakwica. Nkumva nyine ngiye na essence apo numva yo karibyo. Neza neza. Ubwo rero gerageza nyama oya ibintu byose ndimo nyo kwisubika bana Betty mugeti divorce n'iranyamaswa tazapite reka ngende mu nzu sawa tahire ngenda biba bimbabaje ariko ni byiza usa amafaranga naguhaye urabizi yuko gutya uje kunyaka andi mafaranga n'andi mafaranga afite ngo tuvugane ariko nuko ko naguhaye igice simso nihanganira ndaje kandi amafaranga iminsi mike nzayaguha ariko mbabarira ibyo mubwiye muri uru rugo harimo abantu babiri hari murumuna wanjye na mushiki wa Toni umwe wanteye inda simso ndakwinginze mu kanya gatoya bagiye kuza no kugusuhuza wihangane ucishe makeya urikumva umva nyine ubereke yuko wabubashye ariko ntushyiremo agasuzuguro ari kuri umuntu mukuru uburyo nta muntu uramenya ibyo turi gupanga njye nawe sibyo ikindi gerageze ushaka ukuntu hari akana gatuye nyine akungo ko umuntu akanze ni akantu gashira isoni ni akantu gasuzugura ntukiteho sibyo ibyo kavuga byose nyine ntubisubize sibyo n'ubu nyine mushiki uwo ngo wanenda Toni nawe ni umwanga usuzugura nyine ubitondera ukishema cyane uvuga ibintu byinshi ndanumva banaje burati kalamu ikizi n'umushyitsi se ikigo umushyitsi yageze Mbona wafatanye?
imikati
bagenda baragenda bakagura idukwiriye mu gitondo tugiye gusomeza icyayi akaba ari iyo ngiyo nta baranamufungira naho bwiarebye na bose ntabwo nabona uko mbigenza pe nange ubwanje bambwiye yuko mabuja arambwiye ati wowe ubwawe ni wibeshya wona gatoya kabone wamuhaye cyo kuri twebwe ubwacu tuzagukorera ikintu mu buzima bwa utari wanabona ubwo si icyo kintu nari nabona ngeze ahangaha niyo urumva kidakomeye boss shaka kubigenza nkaho undi bitabaye ibyo uriya mukobwa arahuritse n'umwana wawe arapfuye nabi nimubwira ngo nabi ikibazo cya dona none kigiye kongera kintesha umutwe ako nta mwese we muri kumwe bite uramubona ute ari kwifata gute ngiye cyagiye nabonaga byanze none none ugurimo kuvuga ngo kigiye kongera kigutesha umutwe cyaje cyagutesha umutwe utamubona kandi ubizi ko yari arwaye ukeka ko kimeze neza ariko noneho base yafashwe tunari kumwe ntaribi gusa habe kibimeze bitese ngiye mbwira ntago ndi kubyumva neza wowe muri kumwe uri kumubona gute ari kwifata gute biratanga ikihe kizere none hari abantu arimo kuvuga guzwe ariko mubavuga izina fofo ndema kwiganza fofo ya gatsinzi ngo naragukundaga uzukundaraye nicaye ngo naragukundaga ngo fofurame mu kirango twarabyaranye ngibuke ngo cyaje ngo iba barasokeye hehe ngo barimo bazenguruka inyuma y'uturabyo yavuze ibintu ndibonaramo umuntu yabeshye mu mutwe uriya mugore niba uriya mugore nawe hari ibindi yakoresheje bituma bizajya bihora bigaruka kuri iyo shafofu ni umugome nese turakora iki turabigenza gute ngiye ku sinzi twakora nese turashaka imiti itandukanye niyo yanywaga bitwara gute ahubwo se akubwiye ko yanyoye iyihe miti umuntu anayishake basi yaba yarabikubwiye nta nubwo nibuka amazina yabyo sinzi ukuntu turi bugenze basi nta n'umuntu w'umuganga muziranye ngo ube wamubaza wenda benshi haba ba kizungu haba n'abakinyarwanda rero sini tumujyane hehe tumujyane hehe mbese katari n'indwara y'umubiri ahantu runaka wagenda uvuga ngo umuntu arwaye gutya kuvuga gusa kuvuga guzwa nyine ubona ko ubwenge busa nk'aho hari ikintu baravuga abantu benshi noneho ngo sinzi ngo yasimbutse mwe bakamukuru kugurunga ngo akagira ati arimo aravuga ibintu biterekanye gusa wenda umuntu arimo kuvuga ukumvamo kuko umuntu amuzi n'uriya mugore we leta rero kambwire ndagusabye basi komeza uhambere bakunzi ba filime nyarwanda tukuzane filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa dufite imana dufite imana mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugore mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite n'undi zanana ndakujya mu cyumba iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV reka nsubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubu wa mbere mu kuyireba kuko akanya tuvugana yahageze mire bakoko ahubwo se wowe uribona ubu ubona wananyigereza eh ariko ubundi bwi uri ugira umutima cyangwa n'ikibumbano baguteretse eh nibe nange ni umutima kowe ntabwo umugira niba baragusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugenda ubushaka ubutora ubukoreshe kuko mama ntukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana.